kureba babaganguza ukabwira ibibazo byawe bakakugira inama bo urabaganiriza bakakubwira ati ibyo bibazo ufite rero wabikemura gutya wisaramira gutya na gutya bakugira inama yaje gura niyo nzobere muri ibyo bintu ati wa mugore koko waba ufite ikibazo cy'umujinya amagambo Motherfucker, might I got an anger problem. cyane mfite ikibazo cy'umujinya. Do you feel that you're entitled to this anger? Ese ujya wumva uwo mujinya ufite mbega warakwigaruriye nyine waragukoronije ari wa mujinya nyine wakubayemo akaranda hani iryo jambo ryiza muri hangana kubera pose nibwo tugitangira. It's like asking me if I'm entitled to being hungry. Umva kumbaza ngo uyu mujinya mfite wambaye akarande niwo kumbaza ngo ese inzara yambaye akarande nyine urabizi umuntu buri gihe arasonza uko buri gihe ukenera kurya n'uyu mugore ngo buri munsi nikabarakaye ati niwo kumbaza ngo kuba morana umujinya ni nkuko umuntu wese ahorana inzara akarya. He caused all of this. Ibi byose nuriya mugabo wabiteye byose. Not me, that son of a bitch owes me. Nta kari njye nyine yimbwa indi mideni. Every damn breath in his body. Ati buri mwuka wose umeka mubiri we niwo dena ndimo. Why do you feel that way? Kuki nicyo cyatuma wiyumva gutyo? You don't know what he did to me. We ntaguze ibyo yankoreye. Oh no. Ntabyo uzi. Would you like to share what he did? None se wabinsangiza? Do I have a choice? Hari amahitamo se mfite ahubwo? We all have choices. Araseka. Not when some damn judge is making me sit here. Uriya mucamanza wambwiye ngo nze nicara aha. You know what? This is bullshit. Ibi byose ni n'umwanda ubundi bantegetse kuza. Ashyiraho intore. Mfite ikibazo cy'umujinya. This motherfucker torments me and he gets to walk away free. Ati iriya nyine yimbwa ariko nyine bakoresheje ijambo nyine mu kinyarwanda urivuze wabukoza amahano nyine niyo mpamvu abantu bazungu baratukana muco yabo nta kibazo ariko twebwe tuba dufite umuco n'indangagaciro ndapfusha ku buryo icyo tutamututse akagira no kubabyeyi ariko njye mpita mvuga ati kiriya gicucu urumva mba mfushije kiriya gicucu rero njyewe cyaramemukiye cyane none cyo kimeze neza kiri kugenda kibohotse nta mu kibazo gifite ari kuvuga umugabo